Aha, Imani Shimwe Emmanuel Mangwende turi kumwe nawe hano mu Antananarivo Mangwende ngira ngo nyuma y'umukino wa mbere aho Rwanda rwaganyije na Botswana ubusa ku busa uriya mukino wabasigiye iki gituma mwiteguramo neza Madagascar. Mbere na mbere nabanza kuvuga ko na amahirwe kuba twese abakinnyi turi bazima. Ikindi navuga ko match twakinnye match nziza twabonye mu kazi yo gutsinda nubwo tutakunze ko dutsinda. Navuga ko mu rwego rwo kwitegura ibyo twabonye tugomba gukosora ari nibyo tugomba kongeramo kuko tubikeneye. Navuga ko iri match twakinnye hari byinshi yadusigiye tugomba gukosora muri match tugomba gukina ku munsi w'ejo. Ukina ku ruhande rw'inyuma ko ikipe y'igihugu ikomeje kugira ubukene mu bijyanye n'ibitego iki kintu mu myitozo murimo gukora n'icyo umutoza arimo kwibanda wenda barebe uko bagira insinzi iba mu bitego. Navuga ko yaba umutoza ndetse n'abakinnyi natwe nicyo kintu tuba turi kuganiraho kuko kenshi ubona ko mu rwego rwo kudefanda niko navuga ubona ko nta kibazo kinini tuba dufite ariko ikibazo cyo kugira tubashe kubona ibitego akenshi usanga icyo kibazo. So navuga ko yaba ku rwego rw'umutoza abakinnyi biracyari ikibazo ariko nk'uko mubibona uko tumeze niko tugomba gushaka ibisubizo muri twe tugomba kugerageza tugakora cyane kuri icyo kibazo tukareba ko twabasha kubona ibitego. So kuba kinyi biyongereye mu ikipe y'igihugu umangwe ndo wasanze bameze bate Neramforo wabonye imeze ite par rapport yabo mwari kumwe mu gihe cya South Africa. Navuga ko abakinnyi baje ni beza abakinnyi beza kuko urebye aho bakina ku myaka yabo bakira abakinnyi bakiri bato ubona ko mu gihe kiri imbere hari byinshi bazadufasha. Navuga ko ku rwego rw'amavubi aka niko kanya keze ko kubazana kuko nyeka kwiyo twagiye muri competition abari umwanya w'abagabo ntabwo ari wo mwanya wo kuba ngo twazane umukinnyi tukamureba. So numva ko mwaka kanya baba baje kudufasha kubareba niko kanya. Navuga ko mu gihe tuzaba tujya muri competition tuzaba twamaze kureba abo dukeneye ndetse n'abo twari dufite tugira abo tugaruramo kuko twari dufite groupe nziza kandi tugomba gukomereza hariya nta gusubira inyuma. Dusoze uha ubutumwa abanyarwanda bijyana no kuri uyu match muri bukine na Madagascar. Ubutumwa naha abanyarwanda ababwira ko tumeze neza nka equipe ejo twiteguye neza abakinnyi bose tugomba gukora ibishoboka tukabona intsinzi kuko ibyo twabuze kuri match ibanza twabikosoyeho nkeka ko ejo bizaba bimeze neza kurushaho. So nababwira ko baguma kutuba inyuma nkuko bisanzwe ko twese turi abanyarwanda kandi natwe nk'abakinnyi tuba twifuza ibyiza. So numva ko ejo tuzabaha ibyishimo kandi kubw'idarapo ry'igihugu tuzabikora.